ngere ikibazo naje gusanga gihari kuba nabo bakobwa hari ababijyamo bagendeye mu Kigali nta passion babifitiye nkanje nabigiyemo mvuga ati wowe ngomba kwambara ubusa ngomba kugira gutya na gutya n'uko gutwika nyine kenshi usanga ari nk'umuntu mushobora guhura ugasanga yifitiye gahunda ze ibi nibi nibi nkuko ngo ndi kubwira ndi umukinnyi wa film ugasanga atangiye kundi imita yanze ko nkora ibyo nifuza cyangwa akazi kanje atangiye kundi imbi aho umukunda ariko kuko umukunda abireka nabireka Ibihe byiza ku bakunzi ba Moriox Media ndizera ko amaze gukora subscribe twicaye muri TK Shop TK Nature Cosmetics aho ushobora gusanga imyenda itandukanye nk'ingu nambaye ndavuga amadila amakanzu meza amadila y'ubwoko butandukanye arimo pure cotton amadila yoroshye afite ibitambaro binini afite ibitambaro bitoya amabara yose wayahasanga ikindi kandi wowe wifuza ko uruhu rwawe rumera neza udakoye ukoresheje amavuta atarimo hydroquinone ndavuga amavuta ya natural kandi atuma uruhu rwawe rubasha gucya neza byose ubisanga kwa TK ni muri chic muri minus 3 umuryango ni A00 kabiri dukomeje ibiganiro kuri Moriox nkuko bisanzwe ndizera ko mumeze neza bitewe naho uherereye ndavuga nti mwaramutse mwiriwe muramuke bitewe naho uherereye aho ariho hose karibu urakoze meze ute meze neza neza yego watangira wibwira abakurikiye Moriox Media murakoze nitwa Bwiza Happy Titian yangaba nyina muri filme Mugisha na Rusine Mugisha na Rusine ni filme nshya tubaza gusubira inyuma gato ku buzima bwawe Oya, iyo nahereyeho yitwaga Marine ariko yageze aho irahagarara. Ntabwo yasohotse. Ntabwo. Twakinnye episode, twakinnye season 8 tugeze aho duhita tuyihagarika. Season cyangwa episode? Season. Buri season yari ifite episode zingahe? 25. Nawe uzari ndende. Iyo dukoranye n'abakinnyi ba filime kenshi usanga bafite icyo kibazo cyo gusanga nakinnye filime runaka ihagararira mu nzira biterwa n'iki? Akenshi biterwa n'ubwumvikane ariko njya kuva muri Marine nuko nari mfite gahunda z'ishuri mu kujya kubitangira bikubitana nuko hajemo na lockdown iki nyine kwa kundi umuntu agenda agira imbogamizi zisanzwe mu buzima nayo mpita mvuga ko n'ubundi ngiye gutangira ishuri ntago bizajya bituma mbifatanya neza mpita nyihagarika ariko ubwo ntihagiye habura impamvu nyine zishamikiyeho zituma ugenda ubihagarika rero aho nabihagarikiye na nanze kwirirwa nsubiramo ko twamaze n'igihe kirekire tudakora ndavuga akankomereza ahandi ntangirira ahandi njye nkora ibiraka ariko nzabone nuko niga twahereye ku kazi kawe reka dusubire inyuma gato duhere ku buzima bwawe muri rusange ko kugeza aho ugeze ubu uri muri filme cyanze bikunze ufite intambwe wateye imwe ku yindi imwe ku yindi tujye inyuma gato muri story y'ubuzima bwawe imeze gute ishingiye kuki story y'ubuzima bwanjye ni ibintu bisanzwe nakuze ndi umwana nyine uba mu rugo twabanje kuba Uganda tujya muri Kenya nyuma duhita tuza mu Rwanda gusa nyine nkura ndi wa mwana ukunda ibintu bya action nakunda kujya mu ndorerwamo nkireba nkakora utuntu twinshi nayo mama wanjye ageze arambwira ati nyamara uzakora ibintu byo acting ushobora kuba nyine ubikunda narakuze ndangiza senior 3 nabaga rwa gitima ritatuza muri gatsibo ndangiza troncome 2016 mitanzi naho ikigali ntangira 2017 niga mu wa kane ngeze mu wa gatandatu 2019 yego mu kuzine wanje twabanaga nyine biba ngombwa yuko yimuka ajya mu ntara rero ndeba guhagarika amashuri mita ntangira ubuzima bwa ghetto. Natangiye muri ghetto. Umubyeyi yarabikwemereye? Yego yarabinyemereye. Kuko aranyizera cyane. Azi ko nyine nta nyine ndashoboye. Ngerageza gukora nyine ibintu byose bishoboka ariko mbeho. Rero nararebye ndavuga se kugira ngo nsubire epiri ya Mutara ntangire bushyashya combination niga ntagibayo mita nkomereza inaha muri Kigali. Niga nibana. Natangiye kwibana 2019 mu kwa 8. Nkomerezaho nyine kugeza n'uyu munsi nakungakoze ikizamini usoje ikizamini cya leta nyuma nkomerezaho nguma muri Kigali nshaka akazi nakoze ahantu hatandukanye ibintu bya business nize leg literature economics and geography noneho ntangira nyine ubuzima ntangira gukora bisanzwe nshaka utuzi dusanzwe nyuma covid iza kuzamo
lockdown ngize amahirwe covid irangiye nko mu kwa gatandatu mu kwa karindwi umwaka ushize igabanutse lockdown ya mbere kirangira badufunguriye amahirwe nibwo rero umushito wanjye yambwiye ati rero nabonye ikundi ibintu by'amafilme kuko no ku ishuri nakoraga sketch muri ALG cyangwa nkakina amatheatre mu gihe hari ibintu byabaye arambwira ati ushobora kuba ukunda gukina wabishobora ntangira gutyo ntabizi ntangiye episode ya mbere bahita bamfata nyine nkomerezaho yemwe ni Marina wakinnye ihirore nakinnye ari njye witwa Marine story yayo Story yayo yatangiye ari umukobwa wari mayibobo noneho bamutoragura ku muhanda bajya kumufasha ariko mu kujya ya ariwe Marine ariko mu kujya kumufasha we yari ifite ubandi bwiwe ashaka ari ibindi bimujyanye nko kuneka ibintu nk'ibyo yari maneko muri rusange nko kuneka kwiba ibintu nk'ibyo no ndetse no gusedusa abagabo b'abandi kugira ngo ngire icyo mbakuraho kubera business nakoraga ya bigezemo hagati birapfa nza kuvamo kubera ko hari aho byageze nyine mu rugo bisa nkaho bitaniye nyine biciye ku ruhande mba mbihagaritseho mu rugo muri famiye nyine yari ukuntu akubwira ati buretse ntabwo dushaka gukina tukakora ibi n'ibi n'ibi winjiye muri mu kazi wakoraga impamvu nari kukubaza aho ngaho wavuze ko mu bantu ba mbere baguhaye motivation gukina filime mama wawe yararimo yaje kwihinduka akabona ko ugomba guhagarika ntago ari mama wabikoze yewe ni kwa kundi ngenda nko muri famili baba bavuga ok bitewe n'ukuntu Marine yari imeze n'ukuntu abantu bayibonaga bumvaga ko ari filime nyine itari nziza nka role nari mfite nyine babumva ko umuntu rero ari gukina nyine ariyo personality ya bahita bavuga ati urimo uragaragara nawe kandi ngiye ku ruhare rwanjye ni ukwigisha no gushaka amafaranga icyo nakoraga rero nza kubivamo nk'amezi abiri ndongera nsubirayo ndavuga rero nizo nzozi zanjye ntabwo nabivamo mu kubisubiramo hari ubwo mwabashe kubisovinga hagati yawe n'umuryango ya twarabisovinze bageze barabyemera bavuga ok kora icyo ushaka but make sure nyine ukora ibintu nyine wumva ko bikwiriye bivuga ngo baguhaye limite y'uko hari role udashobora gukina nta limite bampaye barambwiye ubuzima ni ubwawe ni wowe wigenga nubona hari ikibi ubona kirimo hagati aho ngaho uzagihagarika nubona ntacyo bigutwaye uzakomeza ubundi se muri make role ikuguye ni iyihe nta nimba ushobora guha role ikakugura iyakugura ni iyihe iyakorohera ni iyihe nta role ntashobora uretse wenda nka prono ariko ibindi byose nabikora muri Mugisha na Rusine hari amarushanwa yabaye yo kurya cyari itekerezo cyari cyane cyari cya Mugisha Clapton duhese ni nyirizina y'amarushanwa yo kurya amarushanwa yo kurya turaza nyine haba harimo abantu batandukanye nyine twabyari kugira ngo nyine turyoshye wenda hari indi content nyine aba yazanye akavuga ati reka dukore akantu nk'aka kabe nk'agashya karyohera abantu rero mu kuza twaraje avuga ati shaka n'abandi bakobwa babiri Mugisha kubera ko n'ubusanzwe nkina ndi umugore we muri Mugisha na Rusine avuga ati mubwire bwiza ze nawe akine arambwira ati ngwino ukine turagira amarushanwa yo kurya nyine nagiye gutyo twarakinnye ariko havuyemo Mugisha bwa mbere mvamo ndi uwa kabiri uwatsinze ni uwitwa Musebeye ya ikindi kintu nibaza kenshi kuri hano gaye kuri sinema gusa ku kintu icyo cyose kijyanye n'iyi showbiz turimo hari muri sinema hari mu buhanzi hari mu banyamakuru hari muri modeling usanga igitsina gore abana bakobwa baracyari bake harimo ikibazo cy'imiryango yabitabemerera kugaragara mu mirimo nk'iyo kandi bafite impano cyangwa harimo ubumenyi buke butuma igitsina gore kikiri gike muri ibyo twakwita kano gakino njye rero ikibazo naje gusanga gihari ku bana b'abakobwa hari ababijyamo bagendeye mu kigare nta passion babifitiye nkanjye nabigiyemo mvuga ati rori yariyo yose ntibashaka bazambwire nkine ndi umwicanyi ntibashaka bazambwire nkine ndi umukozi wo mu rugo nzabikora ariko hari babandi bareba filime hari nk'abantu nyine benshi numvise nabonye babonye ukuntu nakinnye Marine
baravuga ngo eh ngo marine ngo akina gutya na gutya nyine niba barabonye ari ibintu by'uburara bakumva biraryoshye abandi noneho bakabijyamo ari byo byonyine bakurikiye ari byo bashaka gukora kugira ngo bagaragare ko barenze bashoboye ibintu by'uburara ibici n'ibiki bakaniyambika ubusa ku bushake bazi ngo nyine ni kwa kundi nicyo kibazo cyabayeho ariko njyewe niba ugiye mu kintu gishaka menya aho ugarukira nyine njyewe namenya aho ngarukira hari nubwo bajyaga bambwira ati kora iki ngiki nkabwira ati no ibi birarengere abenshi tuganiriye batubwira ko imbogamizi bahura nazo nyinshi ari imiryango yabo ya biterwa n'uburyo bitwaye mu kintu nkurara nyine nk'abo bana mvuga babigiyemo ugasanga bose noneho babaye ibirara kurushaho basigaye batanatinya kwa kundi wica rutandaraje n'umwenda wawe imbere ugaragara nta kintu nyine batinya gukora biterwa n'iki biguterwa n'iki iyo iyi generation iri kuzamuka no kugendera mu kigare ntago bazi icyo bashaka abenshi bavuga ko ari isi iri kuba digital cyane no ibyo ngibyo ntago umuntu yavuga ngo ni ibintu bigezweho no okay yego hari ababifata nk'ibintu bigezweho ngomba kwambara ubusa ngomba kugira gutya na gutya no gutwika nyine gutwika hari ugutwika ko ngiye gutwika bisaba nyine gutekereza cyane ku buryo uvuga ati ngiye gutwika ndareba negative side na positive side uvuga ati ninge nimbigenza gutya abantu barabifata gutya bamwe babifate gutya kubera ko iyo urebye ku ma Instagram TikTok izi social media zigezweho YouTube channel yukoze ikiganiro cyubaka sosiyete ntabwo kibona views bifuza nk'iyo yukoze ikiri n'ibishego byinshi ikirimo kuvuga ibintu bitavugwa usanga bifite views zitandukanye umuntu rero naza muri iyo yarebye icyo kintu navuga ati ariko ko nshaka kwinjiza iki kuki ntakuri iki kugira ngo mbashe kuba nakwinjiza icyo ni cyambere icya kabiri ashobora kuba ashaka followers Instagram, Twitter kandi followers ziraza kuko kanaka yambaye ubusa ari gupostika amafoto yambaye ubusa bari abantu bose bafollowing ubundi bavahe akavuga ati inyungu mfite kuri social media ngomba gukora anything njyewe actually ntago njya mbyemeranyaho ikintu ntekereza no kuvuga ati fata kamwe bari kuhitamo niba ushaka kuba slay queen ba slay queen niba ushaka kwambara ubusa fata Instagram account yawe ushyireho buri kimwe cyose wifuza ariko kuvuga ngo ugiye gutanga ubutumwa mu bona ari ingaruka byabatera mu myaka iri imbere cyane zirahari nyinshi nk'ubu ngubu udari filme nyine ureba basanga wenda bashyizeho nka thumbnail umukobwa yicaye nabi bigaragara okay njye muri marine byabagaho wenda nkicara nabi ariko ntago kamera yerekana ibyanjye nyine my private parts aho ugasanga abo bicaye nabi banabyerekanye that urasanga nyine ni ibintu no muri future yawe n'umwana wawe wazabibona yavuga ati mama biriya yakoraga ni ibiki cyangwa papa biriya yakoraga ni ibiki nyine nukubanza ukaninda iyo future ukamenya nshaka gukora iki nzagera kuri iki bavuga ati basi reka nkore ibintu nyine okay bishobora kuba hari n'abakina ari indaya urumva bakina ari indaya ariko ukabona ko birimo kwiyubaha tujye kuri project nyirizina muri project ya Mugisha na Rusine ufite umurore urumugore wa Mugisha casting yakozwe ite kuki bahisemo kuba umugore wa Mugisha actually kuntu njye byagenze na nigeze kwandikira Mugisha kuri Instagram ndambwira Mugi ko nshaka gukorana nawe arambwira nzakubwira kubera ko nyine yabonye marine noneho kuba ananzi wenda nzi kera nkiri akana gatoya kuko nzi ndaka bebe niga primaire aje avuga ati ntaribi nzaguhamagara nyuma rero naje kubona mpamagaye yarambwiye ati ngwino dukore nza gutyo nyine nza niyo twatangiriyeho niyo gutera ivi anje gutera ivi ajya kunsaba kwa papa tujya baca mu irembo dukorana mariage byose nuko byatangiriye nkomerezaho nyine hagiye harimo udu story dusekeje nyine tandukanye ndabwo ugeze ubu ngubu project ufite n'ebyiri gusa ubu ngubu ndi muri Mugisha na Rusine gusa ndabwo nta yindi filime yagaragara ku ruhande ishobora kuzagaragara bitewe wenda n'abantu tugiye dukorana nyine mu mpande zose wenda nk'umuntu dusanzwe tuziranye cyangwa afite indi proje akambwira ati nshaka kumfasha muri ibi anytime yahamagara twumvikanye twakorana abafilimi nyarwanda zatangiriye ku rwego rw'agateatre zirazamuka
zigera ku rwego abantu batangiye kuzumva ariko benshi bakaduta kuri directing na casting. Uyu munsi mu kintu cya mbere cyinjiza cyane kuri YouTube hariho filime nyarwanda. Aho ngo twavuga ko yamaze kugera ku yindi level zisigaye zikorwa neza n'umuntu yirimo kandi bizi neza ko niba warakurikiranye kuva mbere hari iyo buraga ko zidashimishije koko. Uyu munsi ziri kwihereza. Ubu ngo bigeze kuri level ishimishije nubwo usanga nyine no kuri YouTube bigoye. Ikibazo cyabaye wenda twabaye benshi abantu dukorana na YouTube tuba benshi usanga nyine natwe hari ibyo duhomba nk'ibiki nkurara nk'ukuntu mbere twakoraga nko kuri YouTube amafaranga yose ugasanga nawe yakora ku ngu usanga usigayemo yagabana oya nyine urareba na nuza tuhari tugomba kwishyura umusoro ya kandi mbere twabikoraga niyo kuko ko twabaye benshi numva byabaye nk'imbogamizi ariko nyine bisaba gukora cyane kugira ngo winjize menshi ugire nawe sagurira muri bushya n'abusine bitwa nitwa bwiza bwiza umuntu akagutereka akakubwira ati bwiza ntago uzongera gukina filime hari undi buzima ugomba kujyamo bugukura muri filime niki cya gukura kuri kariyeri yawe actually ntago navuga ko ayahe mahitamo haramutse yabaye amahitamo naye mahitamo ya gukura kuri kariyeri yawe okay nkunda gukina filime mba numva nakina filime ako ntago navuga ngo ni ikintu nifuza wenda nko kuzakora ku giti cyanjye nyifate nk'anuza yanjye bwite mba numva nyine nakorera abandi navuga ati abantu bose ko bakora intego zo kwikorera ku cyo umva ko bakorera abandi njye impamvu mu bijyanye na film mba numva nyine nakorera abandi kuko hari ibindi njye mba numvaga nza nk'umu business woman nyine kora ama business atandukanye rero mba numva n'amafaranga nakorera muri film nago nayashyira muri film ahubwo nagerageza nkakora cyane nkakora byinshi bitandukanye nkabikorera abandi nanjye nkinjiza ku byo ku nzozi zanjye nyine nifuza ko nifuza kuba mu business woman nyine nka filme nkabikina kuko mbikunda ndabikunda cyane ariko nyine nabyo bigagerageza bikanyinjiriza nkabikora mbikunze bikanyinjiriza bigatuma ngera ku byo nifuza yes abakurikiye Moriox Media nkibutse ko tuzaganira ku mukinnyi wa filime nyarwanda yahubwiye ko yitwa Bwiza muri Mugisha na Rusine niyo proje ubu ngubu arimo arakoraho ngira ngo banabona imwe muri scene yakinnye aho kuri link turi bugushyirireho abakunzi ba Moriox Media muri rusange niho tugiye guheraho tubaza kujya kugera no ku bandi kuko iyo umuntu akora ikintu icyo ari cyo cyose abakeneye abafite aho yavuye afite preza afite na future kugira ngo ugere kuri future wifuza abadukurikiye muri aka kanya urabifuza hiye support ikintu nabasaba ni ukunshyigikira bakanafasha wenda niba hari ababasha kuba bafite nka connection nyine z'ibindi bintu bitandukanye kuko mba nifuza kuba nk'icyamamare nyine hari usanga muri sosiyete nyarwanda abasore kuracyari umukobwa batinya umukobwa uri public figure icyo gihe ntabwo gitekerejeho njye ntacyo bijya bintwara ntacyo bijya bintwara abenshi baramutinya usanga 80% sinzi niba nkoze ijana eshatu nini n'ubu barantinya usanga umuhungu ejo ati ntabwo narongora umukobwa w'icyamamare kuko kugira ngo cyangwa kuko ugira gutya ubona bitakurimita kuri muri relationship njye ni okay niba ari ukubera iki ntabwo nkunze kugira ama relationship menshi kubera iki nyine neza unze umbwira ukandumva nshaka kumva neza kubera iki okay ntago bivuze ko ntajya muri relationships nzijyamo ariko ntago ari ibintu mpereza umwanya cyane kuko urumva ndacyari mutoya hari ibyo nshaka kugeraho rero hari igihe ndeya nkavuga si ibintu nimbijyamo bizangeza kujya kenshi usanga ari nk'umuntu mushobora guhura ugasanga yifitiye gahunda ze ibi n'ibi n'ibi nk'uko nguko ndi kubwira ndi umukinnyi wa filime ugasanga atangiye kundi imita yanze ko nkora ibyo nifuza cyangwa akazi kanjye atangiye kundi imbere aho umukunda ariko kuko umukunda wabireka nabireka none se ari we n'inzozi zanjye byaje mbere nibi oya akakubwira ati turagomba kubakana urugo kandi sinshaka kuba ubuzima bugenda gutya uwo muntu namureka ya namureka niyo mpamvu navuze ndashaka kubanza kugira aho ngera nimpagera nzabone wa muntu ushobora kuba akunda ibyo nkora nyine umuntu ushyigikiye nshobora no gushaka n'umugabo wenda dukorana ya nka filmmaker aho ngaho nta kibazo kuko abazi bijya mbere azi n'uko bigenda bariya bari hanze barabona nyine results gusa ariko ntabwo baba bazi
ibyo tuba twaciyemo kugira n'ibyo ngibyo bigerweho ntago ari ingeso mbi rega ubuzi ko niba muri mu gitanda muri mwenyine atazi ku ruhande rwanyu harabanisha ntago azi ko baba hari hari n'abaje kureba ukuntu bafilma hari abaje gusaba nk'akazi ugasanga ari benshi aho ngaho kandi koko abakeneye abantu benshi nyine kugira tubone support rero nge mba numva ntacyo bintwaye ntacyo bintwaye nzabona nyine uzanyemera uzankundira ukondi azankunda tayari yes munda kenshi kubaza iyo naganire n'abajene urubyiruko abahungu nkunda kwibanda cyane kuri depression simvuze ko nabo makobwa zidahari zirahari abakobwa akunda guhura na depression n'abahungu bitewe na famiye n'imiryango akenshi umwana agakura n'igikomere runaka ngira ngo no mu minsi yashize kuri Moriox twagiye tubana nabo benshi bafite ibikomere runaka bafite ibibazo bitatu by'amatsiko ndibukubaze ariko duhere kuri icyo umwana uri kano kanya wacitse intege wihebye ufite depression uwo mugira inama mugira ihe nama hano hanze turi kubona abana bato bari kwiyahura hano hanze turi kubona abana bato batavugana n'ababyeyi babo bigenda bigenda bifata intera itandukanye kandi ugasanga generation ndi kuvuga ni imwe hagati y'imyaka imyaka 18 na 27 nibo abo bana bafite ibyo bikomeye kuko abantu bose tuganira usanga afite 24 afite 23 afite depression afite stress nagerageje kwiyahura inshuro zirenze zingahe abo bose barahari ugiye mu mwanya w'uwo mwana cyangwa umuganirije wamubwira iki hari igihe nyine okay ntago inama namujya ntago ari nk'inama nko kumuganiriza okay nkanjye wenda sinabura nyine nk'utuntu nagiye ncamo dutuma nyine nanjye numva nsa nkaho ncitse intege ariko icya mbere cyo niyegereza inshuti shaka nyine inshuti cyangwa se kwa kuharuwe hari ibindi bintu najyaga nkora kera hari account nari mfite mbere nafataga account nkashyiraho nyine nk'ibintu niyumvamo kugira ngo nyine basi nihagira n'abandi bantu babibona bagende bangira inama cyangwa se nkandika nk'akantu cyangwa wenda sinzi nyine nge hari udukata nakoreshaga gusa udukata nizo abenshi batazira kumva ko igisubizo cyanyuma ari ukwimanura no hasi ngo po aya nge ntago namwifuriza gutekereza ibyo ngibyo fata urupapuro wandike cyangwa ushake nk'umubyeyi nyine urumva ndewe ukuntu nyine urareba nkawe uri umubyeyi koresha ibiganiro abenshi njya mbona banabikora ugasanga wenda nko kwa sabe cyangwa mu kiganiro runaka yanditseho hasi nka comment ufite ikibazo iki n'iki cyangwa ugafata amanimero y'abantu ukaba wajya nyine abantu nk'abo nyine sindizera ko mubakira muri abakira munakaza ushobora no gutanga iki kibazo nyine akaganira ubu nawe mwaganira cyangwa se wenda ni uko bitashoboka nanjye mva numva nzashyiraho kera ukuntu natekerezaga na n'ubu ndabyifuza mba nifuza kuzakora nk'ikigo gifasha nyine abantu bafite depression bakaba kansolinga nk'uku nabaye muri ARG y'umwana agize ikibazo icyo ari cyo cyose aho gifatiye hose twaramukansolingaga tukamwumvisha ko nta kibazo tukamuhumuriza nyine tukanamwegereza abandi bantu nyine bashobora kuba bamufasha sosiyete yacu y'abirabura y'abanyarwanda muri rusange ntabwo bemera depression iyo bakubonye ufite ikibazo icyo ari cyo cyose arahazi ese ubundi yabuze icyo ashobora gusanga umwana ufite ababyeyi bombi ariko agiye mu biyobyabwenge kubera ko wenda mu rugo zirara zishya batavugana batagira gutya ugasanga umwana aciye mu yindi nzira uwo nimworoheye icyo gihe bahita bamutunga urutoki ngo umwana wo kwa kana karananiranye ntabwo bareba n'ikihe cyateye ibyo bibazo umugore afite ibibazo runaka mu rugo rwe ahisemo inzira y'akabari ahisemo kwiyahuza inzoga umugore runaka abaye umusinzi sosiyete y'afurikani tubamo ntabwo yemera ikintu cyitwa depuresiyo nawe niko ubibona ngenda byemera cyane gusa ikibazo kibaho se ni uko ushobora kuza wenda ukavuga ati ngiye kubibwira abantu nk'aba ngaho kugira ngo nduhuke ugasanga nabyo barabiguhoye njye ntabwo mbyemera depuresiyo cyane ariko cyane tugaruke muri muti kuko nawe nakugejeje kure tugaruke muri muti tujya tugana ku musozo icyo dukora ni ugushyigikira impano z'abana bakiri bato bafite impano zitandukanye umwana w'umukobwa afite impano yo gukina filime kandi abakurikira filime ya Mugisha na Rusine ndizera ko mwabashe kubona epizode zitandukanye yagiye akina tubafite epizode aho mu kiganiro muri comment ntarasoza aracyari umukobwa haramutse hagize umusore ugutera inda wayikuramo cyangwa ibyara nayibyara kubera iki duhe impamvu eshatu
Impamvu ya mbere nuko naba nayi twisimba ishaka. Ntabwo byaba par accident. Ntabwo byaba par accident. Impamvu ya kabiri. Nkunda abana. Impamvu ya gatatu. Da. Ni nyinshi. Abazikura muri babwira itaka kanya. Hari abazi, okay. Hari ukuyikuramo. Icya mbere cyo nyine ubundi cyiza nuko umuntu yavuga nyine ngo ni ukwifata. Akenshi mbona ari byo byiza. Gusa mu gihe bikunaniye njye nizerera muri kondomu. Okay, ntago njya nizerera mu kwifata kuko urubyiruko rwo muri iki gihugu kubabwira ngo barifashe ni ikibazo. Rero nizera muri kondomu cyane, percentage nyinshi iri kuri kondomu kurusha mu kwifata. Rero njye mba numva nubwo natushaho gato nkumva biranze nakoresha kondomu. Biranze igiyemo wayibyara. Nayibyara kuko uburyo nkunda amabana na mama wanjye arabizi. Hari igihe mubwira ngo niramukije azihangane. Oya, mbimwisabira nkambwira mami ko yego sindashaka umugabo ariko se ko numva nshaka akantu. Ati cyakubwira ngo iki? Akambwira ati wa mukobwa twumvikane. Nyine ubwira rimwe ndavuga nti hey ntago bibonye. Ubu se wateje ukaba ugashaka umugabo kuki uri kwirukankira abana mbere yo gukunda umwana wanze ukunda ese? Biragoye mba numva gushaka umugabo kwanjye biri kure cyane cyane. Ariko gushaka umwana wari hafi. Umwana mbese niwe uri kubanza kurusha kubaza umugabo. Sinzi impamvu ntabwo mbizi. Abakobwa benshi bo mu Rwanda bakurikira utagatimba akumva agomba kuva mu rugo agaha umubyeyi icyubahiro ariko wowe urumva ko bimeze bityo. Njyewe mba numva nshaka gukora nk'itandukaniro kuko maze kubona amago menshi cyane. Ntabwo bavuga amago bavuga ingo. Ingo. Ingo nyinshi cyane maze kuzibona. Bagashakanwa n'abakundanye iki n'iki n'iki kandi ko ukabibona ariko byageramo nyine ukabona biranze kandi njyewe niyo hari ikintu nanga ibyambabaje ni byinshi sinkeneye kuzongeraho ikindi kintu. Aho ngaho harimo ibyakubabaje buriya twari dusimbutse. Oya. Ntabwo nabivuga. Biragoye. Ne byandi nakubwiye gishobora kuvuga ikintu ugasanga nyuma haje results zitari nziza rero ndabireka. Mama yagize uruhare buhe ruhare mu kukuvura ibikomere wari ufite. Mama wanjye arankunda cyane arampumuriza iyo ngize ikibazo arambwira ati hoya byihorere akaba yanyibutsa n'utundi tuntu akambwira ati ibi se ko byaciyeho ibi birakunaniye. Bavuga ngo baguha support kuri filimu ukina. Yego. Nyine baranshyigikiye. Nicyo cyangombwa. Urakoze cyane. Abakurikiye Moriox Media twaganiriye na amazina yawe bwite atari Bwiza. Bwiza Titian. No, muri filime wakoresheje Bwiza. Yego. Kuki wakoresheje izina ryawe? Abenshi ntabwo bikunda. Umugisha anzi kuri Bwiza. Rero twagiye gukina kubera ko amenyereye kumpamagara Bwiza ariryo banyita mu rugo. Turarikomeza nyine twikanga nyine banambaje ngo urakoresha irihe zina navuga dukoreshe Bwiza kuko bose bari bazi Bwiza kandi nawe yitwa Mugisha yakomerejeho izina rye ndavuga ati n'undi munyite Bwiza ko bajya bacikwa nyine bakavuga irindi. Wakoze cyane gusura Moriox ariko ufite nk'umunota umwe w'icyo watubwira twaguha umwanya. Ndabakunda bafana banjye ndetse n'abafana ba Moriox. Muzaze muhahe nanjye ngiye gusiga mpaye ngiye kugura utuntu hano twinshi. Turiya natubonye nzaza kudufata. Yaba mukomeze muze muteze imbere tike wacu turamukunda cyane. Yakoze cyane Bwiza. Yakoze cyane ni kuri Moriox Media twe naho mukanya.